abatagatifu twizihiza none bakunze kuba radiyo mariya rwanda bwongeye kubaramutsa Yesu utiriwe udakozwe aka ni ka kanya kahariwe kuvuga ku buzima bw'abatagatifu kizihimbaza buri munsi none turi tariki ya cumi na gatatu kamena hamwe na kiliziya yose turahimbaza mutagatifu Anone wa pa duwa n'umuhanga wa kiliziya ni kuri uwo mutagatifu tugiye kuganiraho muri kumwe na Padiri derivarensi tuwagira mu ngo ferinando yavukiye risiponi muri porutigali ku itariki ya cumi na gatanu kanama umwaka w'igihumbi n'ijana mirongo icyenda na gatanu se yageraga icyapfana na godi firidi wa buyo wacunguye yeluzaremu izina rye rya batisimu ni fernando na w'iyindi yarifashe amaze kwiyegurira imana ageze mu myaka cumi n'itanu yinjiye mu muryango w'abamona ki ba mutati fagustini abari naho aherwa ubusasiruduti urupfu rw'abafaransisikani ba mbere bahuye imana muri maloke mu mwaka w'ibihumbi magana abiri na makumyabiri rwamuteye ishavu ryinshi bituma asaba kwinjira mu bafaransisikani kugira ngo azashobore kujya kwamamaza ivanze iri muri afurika ya ruguru ahiganje abayisilamu yitwa frere antoni aho agereyo muri maloke amagara ye yaramutengushye ntiyatinda bafata icyemezo cyo kumugarura i burayi mu mwaka w'igihumbi magana abiri na makumyabiri na rimwe mu nzira ahindukiye byari ngombwa ko ubwato buyoba bugana mu butariyani kubera umuhengeri aba ariho aguma imesine yaherekeje mutati francisco mu nama nkuru yabereye asize ku itariki ya mirongo itatu gicurasi umwaka w'igihumbi magana abiri na makumyabiri na rimwe nyuma yabwo yagiye kwigisha hirya no hino mu bufaransa no mu butariyani muri za kaminuza zikomeye i boronye turuze momperiye rimonge mira na padu aba icyamamare kubera inyigisho ze zayobotswe n'abantu benshi cyane mutatifa none wa paduwa muri zimwe mu nyigisho ze agira ati uwuzuye rero mutatifu avuga indimi nyinshi izo ndimi zinyuranye ni ubuhanga bunyuranye kuri yezu kirisitu nk'ubwiyoroshye ubukene ukwihangana n'ukumvira tuzivuga iyo ubwacu tuzishyize mu ngero tukazereka abandi ijambo rigira ubuzima iyo rishyizwe mu bikorwa ndabibasabye amagambo ntaceceke havuge ibikorwa twuzuye amagambo ariko ibikorwa ntabyo kubera ibyo nyagasani aratuvuma we wavumye umutini yasanze ibibabi nta mbuto itegeko nk'uko mutatifu gregora bivuga ryahawe umwigisha kugira ngo ashyire mu bikorwa ibyo yigisha umuntu wamamaza ubumenyi bw'amategeko ariko ibikorwa bye bigasenya inyigisho ze aba ata igihe ariko intumwa zitangira kuvuga mu ndimi uko ruha zihaye kuzivuga arahirwa ubundi mutatifu ntuntubivuga arahirwa uvuga abwirijwe na roho atari uko we abyishakiye kuko hari abavuga bakurikije ibitekerezo byabo bagashimuta amagambo y'abandi bakayasobanura nk'aho ari ayabo bayitirije ni bene na cyangwa basa nabo nyagasana avuga mu gitabo cy'umwanozeremia nditse noneho rero ngiye guhagurukira abo bahanuzi uwo ni uwo kuko bavuga amagambo atari yo nzahagurukira abo bahanuzi uwo ni uwo kuko bafite akarimi karyohereye ko kuvuga ibyabo ngiye guhagurukira abahanuzi barota inzozi zoshya uwo ni uwo bakazirotora maze ibinyoma byabo n'amahombo yabo akayobya umuryango wanjye ngewe sinabohereje kandi sinigeze ngira icyo mbasaba ntacyo bamariye uriya muryango uwo nuhoraho ubivuze mu nyigisho ye antona agakomeza agira ati tujye rero tuvuga dukurikije icyo uri wo mutatifa duhaye kuvuga tumusabe twiyoroheje kandi dusenga adusakazemo intema ye kugira ngo tugere ku mubare wa penekosite mirongo itanu twongera ubumenyi busanzwe twahawe mu myanya itanu y'umubiri wacu tubikesha gukurikiza amategeko cumi, kugira ngo twuzure umwuka utyaye wo kwicuza ducengerwe n'indimi z'umuriro wo kwamamaza ukwemera kwacu kandi tumara gucengerwa no kumurikirwa dushobore kubona imana imwe rukumbi mu bapersona batatu mu rubengerane rw'abatagatifu iyo ningisho ya mutatifa ntoni wa paduwa urukundo ruhebuje a yagiraga abakene rwatumye amenyekana hose ndetse naho aphiliye bituma papa agerwa wari wa cyenda amushyira mu rwego rw'abatagatifu nyuma y'amezi cumi na kumwe gusa Anoni wa paduwa yitabye imana ari ahitwa paduwa ku wa gatanu ku itariki ya cumi na gatatu kamena umwaka w'igihumbi magana abiri mirongo itatu na rimwe afite imyaka mirongo itatu n'itandatu avuga ati ndabona wanjye nk'uko twabivuze yanditswe mu gitabo cy'abatatfu na papa geregori wa cyenda ku itariki ya mirongo itatu gicurasi umwaka w'igihumbi magana abiri mirongo itatu na kabiri ni inyubako papa piya wa cumi na babiri wamugize umwarimu wa kiliziya mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo ine na gatandatu iteka bashushanya antoni wa padua ahagatiye umwana yezu kuko umwana yezu yigeze kumubonekera akamumanukira mu maboko byongera abakisitu bakunda kwambaza mutati fa kugira ngo abafashe kubona ibintu babuze mutati fa wa padua adusabire kwihata urukundo rwa Yezu umukiza turugire iremezo n'ishingiro ry'urundi rwose ku mutima. dusabe mwani ushobora byose ukora w'iteka niwe wahaye kiliziya yawe mutatifa ntoni ngoyibere umwigisha w'ikirangirire n'umuvugizi igihe cy'amagorwa ugiye gukurikiza inyigisho zo kubaho gikirisitu tubifashijwemo nawe maze mu bidutambamira byose dushobore kumva ko utugoboka ku bwa Yezu ukirisitu umwami wacu ntange nifuriza umunsi mwiza abahimbaza mutativa wa padua n'abamwiyambaza ku buryo bw'umwihariko umunsi mwiza nyiricyubahiro antoni karidinari kambanda kuri uyu munsi w'abazina banyu n’ubushyo nyagasani yabashinze namwe mwese nshuti z'imana kandi bana babikira bikira mariya mugire umunsi mwiza tuhoze umutima mutati wa yezu duhimbaza imbaza by'umwihariko muri uku kwezi yezu ugira umutima utuza kandi woroshya umutima wacu uwugire nk'uwawe helipadi ivayirense tuhagira mu ingu ubifuriza ineza n'amahoro bikomoka ku mana umubyeyi wacu no kuvuganirwa n'umubyeyi mariya nyina wa jambo mutima mutati wa yezu utubabarire mwumvaga ikiganiro mutagatifu twisiza none ikiganiro mugezwaho na radiyo mariya rwanda